Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Ikindi kibazo ubwigenge bwa Kongo bwari buteye ku Rwanda nuko ifaranga ryakoraga Rwanda Burundi cyo gihe ryitwaga ifaranga rya Kongo mbirigi na Rwanda Burundi. Ubwo rero nyuma y'ubwigenge bwa Kongo hagombaga ifaranga rya Rwanda Burundi, ariko kugira ngo ifaranga riveho rijeho kugira ngo ifaranga rijeho hagomba banki iricunga. Ubwo hagombaga kubakwa indi banki i Bujumbura, kuko Bujumbura wari umurwa mukuru wa Rwanda Burundi. Ibikorwa byinshi bikajya muri Kongo, ibikorwa by'Ababirigi nibyo mvuga, hanyuma ibikurikiyeho bikajya i Bujumbura, u Rwanda rugakomeza kuba nkene muri ibyo bihugu bitegekwa n'Ababirigi. Kuri ibyo byerekeranye n'ifaranga n'ubukungu, hari icyo mu Gifaransa bita union douanière hagati y'u Rwanda na Congo n'u Burundi. Ndibwira ko ari byo ibicuruzwa byashoboraga kuzenguruka hagati y'ibihugu byombi ku madouane batabisoresheje. Ku byerekeranye n'abantu sinzi niba nabwo byari uko nguko, niba hari ikintu kimeze nka CPGL muri za 50 deja sinzi niba cyarabagaho. Ubwo rero akazi ikibazo kigira kiti uko gutembera kw'ibicuruzwa n'abantu ahari ikiriya gihugu nikimara kwigenga bizakomeza bityo. Ku byerekeranye n'ubutegetsi bw'igihugu ntabwo cyari ikintu cyoroshye. Ubwo rero twahoze tuvuga ikibazo cya union douanière, ugutembera ubwikorezi bw'ibicuruzwa hagati ya Congo, Rwanda na Burundi. Ikibazo kwari ukumenya niba ibyo bintu byoroshya ubucuruzi byaragombaga gukomeza Congo imaze kwigenga. Ubwo twariho twibaza niba ibyo byararebaga n'abantu, hakaba hariho ikintu kimeze nka CPGL ibyo bihugu bitarigenga, ariko nacyo cyari ikibazo. Ikindi kibazo cyari gitewe n'ubwigenge bwa Congo nuko Ababirigi bategekaga Rwanda Burundi bari bakuriwe n'abari Kinshasa, Leopold Ville, abari Kinshasa bakaba bakuriwe n'abari i Bruxelles mu Bubiligi. Icyo gihe rero uko inzego zikurikirana organigramme mu Gifaransa cyagombaga guhinduka, ariko amadosiye menshi yagombaga kwimuka, abakozi bamwe benshi bagombaga kwimuka, hagombaga kubakwa ibindi biro bimwe byinshi bikubakwa i Bujumbura, wenda bike bikubakwa mu Rwanda, kandi u Rwanda n'u Burundi nabyo biriho biri hafi kwigenga. Ku buryo Umubirigi yashoboraga kugira ati gukora ishoramari muri ibyo bikorwa remezo byose ni uguhomba, kuko biriya bihugu nabyo bigiye kwigenga. Uko abantu baganiraga kuri ibi bibazo bizaterwa ku Rwanda no ku Burundi n'ubwigenge bwa Rwanda Burundi, niko havukaga ibindi. Ariko hakaba na cya kindi cy'uko Rwanda Burundi mu mutwe y'Abanyarwanda itigeze ibaho, haba u Rwanda hakaba n'u Burundi bitandukanye, kandi igihe cy'ubwigenge bikaba byifuza gutandukana. Noneho gukomeza gushyira ibikorwa remezo byose Bujumbura, Abanyarwanda bakavuga ko ari ukurenganya u Rwanda, ari ukururyamira. Ariko rero hari ibibazo abantu bashobora kuvuga ngo bizavuka Kongo niyigenga. Hari icyo abantu batari biteze, hari ikibazo umuntu n'umwe, nta muntu n'umwe wari ukiteze.
imidugararo yabaye muri Kongo ikimara kwigenga ako kanya. Yigenze ku itariki ya 30 z'ukwa gatandatu muri 1960 mu kwezi kwa karindwi, intara ya Katanga iravuga ngo yitandukanije na Kongo, hazakurikiraho ni ya Kasai. Uwavuga ibyabaye muri Kongo icyo gihe ntabwo yabirangiza. Ibyo ntawashoboraga kuba yarabiteganije, byagize ingaruka cyane ku Rwanda no ku Burundi, ku buryo byari hafi gusubiza u Rwanda mu icuraburindi. Tuzabigeraho mu biganiro biri imbere. Icyemezo kindi gikomeye cyakurikiwe n'uruzinduko rw'umwami Baudouin i Bujumbura mu kwa 12 1959, n'ishyirwaho ruguru y'urukiko rwa gisirikari Conseil de Guerre, rushinzwe gucira imanza abanyabyaha bose iyo bava bakagera bakoze ibyaha binyuranye mu mvururu zo mu 1959 ndetse n'umwaka wa 1960 utangira. Abantu bashobora kumbaza ati umwaka wa 1960 utangira hari ibyabaye? Ye, byarakwigeze tuvuga ko haje agahenge, ntabwo haje ituze, akaba ari nacyo cyatumye hajyaho resident w'umusirikari. Icyabaye tutavuze nuko ari abahunze, ari n'abasigaye mu Rwanda badashizwe, bavugaga ngo umuryango w'abibumbye uzaza ngo usubizeho abategetsi bose bavuyeho, ibintu byongere bimere nk'uko byari bimeze mbere. Ibyo bintu bigatera impagarara, bigatuma hirya no hino mu Rwanda amazu yongera gushya ndetse n'abantu bongera gupfa. Abari barahunze ntabwo bigeze baruhuka n'umunsi n'umwe. Batangiye kwisuganya, batangira kujya mu muryango w'abibumbye, bavuga nk'uko twabibonye, twe turi abantu beza, twe turi abantu bazima, mu Rwanda hari abantu b'ibifura b'ibigwari badashaka ubwigenge bw'u Rwanda, bagira ngo bakomeze bakorane n'Ababiligi, hanyuma mbese bamere nk'imbwa zo mu rugo nyine, imbwa z'Ababiligi. Gushyiraho uru rukiko rero, Padiri, ndagira ngo mbwira abatwumva wenda cyangwa warabivuze sinibuka, muri Loni umuntu wagiyeho cyane cyane ni wa mugabo witwa Kayihura, umwe wakomeje kuvuga wagiye gutanga ikirego. Noneho ikindi umuntu yavuga ni uko kugira ngo icyo kibazo, ni ikibazo cyari gikomeye cyane, kuko Runari yaragendeye ikavuga iti mu Rwanda hari abantu badashaka ubwigenge bitwa Abahutu, ati ibyo bintu byaratoye, bashaka gukomeza kuba abagaragu b'abazungu. Kandi icyo gihe nyine Loni mu nshingano zayo yari yaje ishaka kugira ngo ibihugu byigenge, niyo mpamvu yari Société des Nations d'abord, hanyuma iba Loni. Ariko mu nshingano zayo za mbere hari kwigenga kw'ibihugu bya Afurika, ibihugu byabikoronijwe. Kumva rero abantu batashakaga ko ubukoloni buvaho, ikibazo ngo cyarakomeye rwose. Inama ya Loni iravuga iti abo bantu barasaze, nibyo uravuga, baravuga bati bariya abantu b'abatutsi n'abantu beza. Hagombye ko makuza ajyayo muri sesiyo imwe y'ibihumbi 2000 ngahenda narabisomye hariya. Makuza ni wenyine ngo yagiye asobanura ikibazo, aravuga ati ntabwo twanga ubwigenge, kuko ubwigenge nitubufata tuziritswe n'ubuhake, tuzagira ubwigenge ariko mu buhake. Ati ibyo bintu ntabwo bishoboka, niyo mpamvu tuvuga ko dushaka demokarasi,
umuntu akangana n'undi ndavuga ntabwo kwangana kungana bakagira ububasha bumwe bakagira droit zimwe noneho tukabona ubuntu ubwigenge icyo kintu kugira ngo cyumvishe abazungu habaye ibintu bikomeye cyane nuko yari umuntu uzi kuvuga kandi uzi kuvuga ashimitse naho ubundi ngo ikibazo cy'abahutu cyari abazungu bari bagiteye ishoti bavuga batabo bantu barasaze rwose urakoze rwose nibyo bisobanuro nifuzaga gutanga ubwo nashyuhaguje noneho ariko wowe ufite ukuntu bivuga nk'umuntu wize iby'amateka padiri ntabwo nabivuga nkawe ngaho reka nguhe rugari ntabwo ushyuhagujwe ntabwo nari kubisobanura neza nk'uko ubisobanuye pe na Munyangaju yabisobanuye neza cyane barasiragiye bagiyeyo icyuya kirabira ku bazungu kubyumva byari biruhije kandi kimwe no mu nama zose haba harimo abantu badakurikira bakaza gukanguka rimwe gusa ari uko inama igeze ku kintu kibashishikaje ubundi bakaba bari kurota cyangwa bateganyije ko inama irangira ngo baje kugira icyo bafata bashyira mu nda cyangwa se binywera kubisobanura byaragoranye cyane kuko kugira ngo ubyemere wagombaga kwicara ukiga ugatekereza ku byo mu Rwanda iyo icyo bita mu Gifaransa effort abazungu bashakaga kuyikora ntabwo ari benshi byaragoranye rero byateye impirimbanyi z'abahutu n'abandi ibibazo bikomeye cyane hanyuma rero hari ikindi kibazo abadage bari barageze mu Rwanda babwira isi yose babwira umuryango mpuzamahanga Société des Nations ONU ati mu Rwanda ni ubuhoro hari abategetsi beza ababirigi baraza barabivuga abamisiyoneri nibyo bari baravuze noneho bakituriza igihe cyose abatsikamiwe bari bacecetse umuzungu yari kujya kubavuganira ashya yabura iki ariko igihe abatsikamiwe bavuze bati reka birarangiye byari bigoye ababirigi kuvuga ngo burya hari ibibazo tutavugaga byari bigoye pe byari bigoye abamisiyoneri kuvuga ngo burya hari ibibazo twavugaga hari abantu baryamira abandi ntibihuze n'ivanjiri ariko twe ntibyari bidushishikaje cyangwa se twari bufite nk'inyungu byashoboraga kwihutisha akazi kacu abo ibyo biki byombi bibiri by'abantu kuza kuvuga ngo burya hari ibyo tutavuze byari bibagoye ariko ku rundi ruhande bakumva abahutu bari mu kuri ikibazo cyabo gikwiye kwakirwa aho rero twari tuhageze tugarukiye ku byacu tuvuye ku cyemezo cya kane gikomeye cyakurikiye uruzinduko rw'umwami Baudouin i Bujumbura nishyirwaho ry'urukiko rwa gisirikari rushinzwe gucira imanza abanyabyaha bose iyo bava bakagera bakoze ibyaha binyuranye mu mvururu zo muri 59-60 mu Rwanda ahangaha navuze ko umugabo witwa André Kazigaba abivuga neza cyane ibyo mvuga mu by'ukuri ni kimwe n'ibyo Kazigaba yavuze ariko ndagira ngo simbisimbuke kugira ngo uburi kera abumvise ibi biganiro twese nitwungurane ibitekerezo tuzabyunguraneho ku byo navuze kubera ko ari byo binyorohera ibyo navuze nawe Bwana Gaspari aho kugira ngo tujye kungurana ibitekerezo noneho tuti reka dufate ibyo Kazigaba yavuze ahangaha narahageze ndajishinganya cyane ikindi kandi niba abantu benshi bifuza ko ibi
biganiro byakwandikwa mu gitabo cyangwa se kikaba ku gitabo gitegwa amatwi cyangwa yego ni ngombwa ko ngira uko mbivuga ariko kwa kazigaba biriyo pe biriyo byiza cyane abivuga neza uriya mugabo azakomeze reka dukomeze rero urukiko rwa gisirikari kuko ibyabaye ari intambara ibyo nije byongeyeho kandi ugizwe n'ababirigi gusa kimwe na ya komisiyo yindi twabonye facts finding commission nkuko n'umwami nawe yari umubirigi agatega amatwi abantu bose birakomeye kugira ngo uzavuge ngo barabogamye kandi nta munyarwanda nta murundi urimo urugo rukiko rero rwari rufite juge président lieutenant colonel Émile Lamy wungirijwe na major Guffin bafite abacamanza b'umwuga batari barupacapaca ukuntu imanza zaciwe biraza kutwereka ko bari abacamanza b'umwuga koko aribo major Costa commandant Michel Lieutenant Frank hanyuma hakaba n'abagrefier bagomba kuba bari benshi amazina y'abagrefier abanditsi ntabwo nashoboye kuyabona urukiko rwakoze neza ku buryo n'umuryango w'abibumbye n'amashyirahamwe aharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu ntacyo babonye bashobora kujora ku manza zaciwe na bariya bantu n'ibihano byatanzwe amashyirahamwe aharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu ni ikindi cyiciro abanyarwanda bari barahunze muri 59 bihase bakababwira ibinyoma nk'ibyo bavugaga muri ONU noneho rero abo bantu baharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu nabo bakabyemera ariko kuri izi manza no kuri ya raporo yatanzwe n'aba bagabo batatu ntacyo babonye bavuguruzaho impamvu rero impamvu izo manza zagenze neza ni ya mpamvu ni bya bindi twavuze ko abantu bavuze ikiri ku mutima bavuze ibyo babonye kandi abantu bo ku mpande zombi byongeye kandi juge président lieutenant colonel Émile Lamy yatanze icyifuzo kandi gishyirwa ko mu bikorwa bamaze kwiga dosiye ya buri muntu uregwa bagasanga hari umuntu ushobora gukatirwa igihano kirenze gufungwa imyaka 20 uwo muntu agomba kuhabwa umuburanira byanze bikunze atamwibonera ku giti cye leta ikamumuha baraburaniwe kugera no kuri bukeba yari afite bavoka babiri iki baraburaniwe kugera no ku nkora maraso mbanda nawe yari afite bavoka babiri kugira ngo uzabone icyo ujora rero ku migendekere y'izi manza yewe birakomeye ikindi cyatumye urubanza rukora urukiko rukora neza nuko nta bujurire bwagombaga kubaho kireka kubakatiwe urwo gupfa noneho rero kubera ko nta bujurire bwagombaga kubaho hagatangwa ibihano bitaremereye ugereranije n'ibiregwa n'ibyaha umuntu yabaga yarakoze nk'uko tugiye kubireba haburanishijwe abantu 240,000 8% bagizwe abere 20% bahanishwa gufungwa igihe kiri munsi y'umwaka umwe
mirongo itandatu na babiri ku ijana bahanishwa gufungwa hagati y'umwaka umwe n'imyaka itanu. Barindwi ku ijana bahanishwa gufungwa hagati y'imyaka itanu n'imyaka icumi. Batatu ku ijana bahanishwa gufungwa imyaka irenze icumi. Babiri gusa bakatirwa urwo gupfa. Muri abo babiri, uwa mbere ni Umutwa Rweru wari mu ngabo z'umwami, wavugiye ku karubanda ati ngiye kwica umugome Secyugo. Aragenda aramwica koko imbere y'umugore we n'abana be. Undi wakatiwe ubwo hari ibitabo bimwe bandikamo ko ari Rwevu, abandi ngo ni Rweru, ariko ahantu henshi hari naho bandika Rwevu, Umutwa Rwevu, Rweru, Rwevu na Rwevu, ariko kibaho ni izina kugeza ubu nari nzi ko ari Rwevu. Rwevu ni rwo nagiye nsoma ahantu he ahantu he ari uvuze ngo yitwa Rweru cyangwa niba narumvise nabi. Bo mu by'ukuri kuvuga Rwevu ubwo nari nibeshye, nashaka kuvuga Rwevu. Ni Rwevu ni Rwevu arazwi cyane ngo yari ngo yabateye ama ubwo aragenda akora iryo shyano rero yica Secyugo imbere y'umuryango we. Rwevu we yanakatiwe yarahunze atakiri mu Rwanda. Undi wakatiwe ubwo gupfa ni shefu Horomishidasi Mbanda. Turebe rero ukuntu izo manza zagenze. Ahanini ndabivana kwa Bwana Kazigaba, uretse ko nyuma turavuga n'ahandi hantu umuntu yabikura. Ku itariki ya 12 na 13 Mutarama 1960, i Butare Astrida habereye urubanza rwaburanishijwemo Mbanda wari shefu wa Nyaruguru na Rutayisire wari sushefu wahitwa Nkanda. Baregwaga ko ku itariki ya 10 z'ukwa 11 1959 bayoboye igitero cishe umuhutu witwa Kanyaruka Yozefu wari umucuruzi Butare ariko akaba yari yarahungiye i Burundi mu ntara ya Ngozi. Icyo gitero cyahagurutse mu Rwanda ku itariki ya 10, cyambuka i Burundi ku itariki ya 11 z'ukwa 11 1959, bagera muri Ngozi mu rugo rw'uwitwa Renzaho aho Kanyaruka yari yarahungiye ku itariki ya 11. Yaba Kanyaruka wari warahunze, yaba n'umurundi Renzaho wari umucumbikiye, bombi biciwe mu rugo rwa Renzaho, bicishwa amacumu, inkota n'imihoro. Umubare w'amacumu batewe, umubare w'inshuro ba Kanyaruka yatemeshwejwe umupanga, twarabivuze mu biganiro bishize. Imitungo yabo irasahurwa, abagore n'abana babo batwarwa bunyago mu Rwanda ibwami, ntawongeye kumenya irengero ryabo. Ibi ngibi ntabwo twari twarabivuze ubushize, niyo mpamvu kongera kubisubiramo ari byiza kuko haboneka ibindi bisobanuro. Mbanda watwaraga Nyaruguru yakatiwe igihano cyo gufungwa amanitswe. Yatakambiye umwami w'Ababiligi amugirira imbabazi, ahanishwa gufungwa imyaka 20. Yaje kuva mu munyururu muri prizo ya Ruhengeri mu 1981
amara igihe gito mu Rwanda ahantu ngo mu bayezuwiti ubundi asanga abantu bo mu muryango we bari barahungiye muri Tanzania. Ibi nabisomye ku rupapuro rwa Harwa mu gitabo cya Harwa ku rupapuro rwa 329 ntabwo biri kwa Rutayisire. Inyandiko zose zigenda zuzuzanya abantu bose bagenda buzuzanya. Ni byiza cyane kugenda abantu bunganirana. Rutayisire wari sushefu wa Nkanda yakatiwe igihano cy'imyaka 10. Abari kumwe nawe bakatirwa bamwe imyaka 10, abandi 7, abandi 3. Uwaje gusoma ibindi bitabo nk'icyitwa La Tousse Rwandaise et sa répression yasangamo ndabyizeye amazina y'aba bantu ugera kwa poche bakakubwira b'ingenzi hanyuma bakakubwira ngo abari kumwe nabo. Kuko uyu Kazigaba nawe yabikuye kwa poche, umurimo w'indashyikirwa yakoze ni ukubikura mu Gifaransa kandi biri ku mpapuro zinyuranye byagiye bisohoka mu mvaho muri 50 turaza kubigeraho. Noneho rero akabishyira mu Kinyarwanda kandi akabishyira ku murongo. Ariko nkaha iyo bavuze ngo bari kumwe na Rutayisire bakatirwa imyaka bamwe 10, abandi 7, abandi 3, uwaje muri cya gitabo cya uwitwa Bovi La Tousse Rwandaise et sa répression Hubert yasangamo amazina y'aba bandi. Donc La Tousse Rwandaise et sa répression ni cya Jean René Hubert. Jean René Hubert uwo mwitiranye na Hubert Bovi watwaraga Strida. Abantu rero bakomeza kunganira inyandiko zikomeza kunganirana gutyo. Ku itariki ya 8 z'ukwa kabiri 1960, i Kigali habereye urubanza ruregwamo Semafara wari umucamanza w'urukiko rw'ibwami, hakaregwamo sushefu Gashugi, sushefu Ruremesha, sushefu Rugerinyange na bagenzi babo. Baregwaga kugaba ibitero byasenye bikanasahura muri teritwari ya Gitarama. Semafara n'abo basushefu batatu buri wese yahanishijwe igifungo cy'imyaka 5. Bagenzi babo 4 bakatirwa gufunga buri wese imyaka 3. Bagenzi babo 3 bagirwa abere. Ubwo rero ni ngombwa kutujya muri cya gitabo kugira ngo tumenye amazina y'aba bantu bose, kandi udutega amatwi ubizi ubazi rwose azabitubwire. Ku itariki ya 15 z'ukwa kabiri 1960, habereye urubanza rwo kugaba ibitero, gusenya no gusahura, ariko ababuranishwaga bakaba bari bafite n'icyaha cyo gukwirakwiza intwaro muri rubanda. Abo ni sushefu na mugenzi we n'abandi bantu. Sushefu Musana na mugenzi we umwe bakatiwe gufungwa imyaka 15. Sushefu Rugerinyange imyaka 10. Bagenzi babo babiri imyaka 2, imyaka 2. Bagenzi babo bamwe imyaka 2, abandi imyaka 7, undi umwe akatirwa umwaka umwe. 8 bakatiwe imyaka 5. Umwe akatirwa imyaka 2. Hanyuma 7 barimo na sushefu Badege bahanishwa gufungwa buri wese amezi 6. Kuri ibi bintu byo gufata umuntu wari kizigenza
agafungwa hanyuma akavuga ngo bagenzi be bahanishwa ibi n'ibi n'ibi. Ndibuka ko igiparanijaga numva kera ko hari umutwa utari uzi gufungwa imyaka itanu iyo ari icyo bivuga. Noneho ubwiye ngo azafungwa imyaka itanu ahindukirira bagenzi be abangaba bavugwa ati sha mwe muri abagaragu banjye, wowe uzafata umwe, wowe uzafata ibiri, wowe nawe uzafata umwe, undi azafata amezi atandatu, hanyuma iyi tanu iba irarangiye. Ahindukirira abajuje ati si ubuhoro se, si uko bizagenda hari ikindi. Ikindi ni uko mbere y'izi manza mu Rwanda nta kindi gihano ibwami bari bazi usibye kwica n'uwari ufunze. Babaga bateranyije bateganyije ko atangwa cyangwa se akarekurwa, nta kindi gihano bari bazi uretse kwica. Uyu mutwa ntabwo yari azi ibyo gufungwa. Kuri 23 z'ukwa kabiri 1960 i Nyanza haciwe urubanza rwaregagwamo undi musushefu witwaga Gashugi wa Remera ya Kabagari na sushefu Boniface Benzige wa Mwendo na bagenzi babo baregagwa hamwe nabo. Benzige ndizera ko akiriho. Ibintu akomeje kuvuga kugeza n'ubu ngo badutse mu Bahutu kubera ko ngo bariho babarira inka n'andi matungo, abeshya kugeza n'ubu akaba ariko akivuga. Ntaho bihuriye n'ukuri, ntaho bihuriye n'ukuri. Benzige na Muhikira n'abandi bose sinzi niba Muhikira kiriho, ariko agomba kuba atamaze imyaka myinshi apfuye. Iyo wumvise ibyo bavuga wumva ubabaye, wumva ubabaye kimwe n'abandi bose muri politiki kugeza n'ubu mu Rwanda. Iyo wumvise bavuga abanyarwanda ibintu bidahuje n'ukuri, kandi ibyo bintu bidahuje n'ukuri akaba ari byo u Rwanda ruyoborerwamo, nibyo mu Gifaransa bitwa base, nibyo bashingiraho bayobora u Rwanda, wumva ubabaye. Iyo hari ibintu bidahuje n'ukuri akaba ari byo bivugwa mu nama zakoranyirijwemo abanyarwanda, akaba ari byo imanza zigenderaho. Ni ibintu bibabaje cyane bitagombye kubaho. Ni nk'uko waba uri umutegetsi ukajya gutegeka umuntu w'umuganga uko avura, noneho ukamubwira ngo vura uriya, ica uriya, kora uriya, kora uriya, ibintu bihabanye na ya ndahiro y'uwitwa Hippocrate abaganga bakora. Ni ikintu kigira ingaruka mbi cyane, mu by'ukuri kitagombye kubaho. Amateka yagombye kwiga n'abanyamateka bakunganirwa n'abize imibanire y'abantu n'abandi sosiyoloji, bakunganirwa n'abantu bize ibintu bijya gusa n'amateka. Ariko iyo umusirikari ari ushinzwe kwigisha amateka yayigiye he? Ntabwo umusirikari agiye no muri politiki agomba gusiga imbunda hanze, naho ubundi se amateka yigishwa imbunda? Oya, kubeshya ni bibi cyane. Ibi nari mbegezeho kubera ko tugeze kuri Benzige no kuri bagenzi be. Nta kugoreka amateka, nta kugoreka amateka, kandi abanyarwanda bigishwa amateka agoretse, bajye bashakisha ahandi bajya kwiga ukuri, ahandi bajya kumenya ukuri. Naho ubundi kujya kukubwira ngo byavuzwe mu nama, ngo byavuzwe kuri televiziyo, ngo byavuze na runaka, ngo nibyo, ngo Benzige yabivuze, oya oya, ntabwo ari byo. Amateka yarakwiye kujya avugwa uko ari. Reka dukomeze rero kuri urubanza rw'i Nyanza ku itariki ya 23 z'ukwa kabiri 1960 haregwamo sushefu Gashugi wa Mwendo
oya wa Remera ya Kabagari Benzige niwe watwaraga Mwendo baregwaga ko bakwije intwaro mu baturage bakabatwikira bakabasenyera bakabasahura sushefu Gashugi na Benzige bakatiwe gufungwa buri wese imyaka irindwi n'amezi ane tugeranyije n'uburyo hatanzwe ibihano byoroheje kubona barakatiwe imyaka irindwi n'amezi ane ni ukuvuga ko bari barikoroshe mugenzi wabo umwe yakatiwe imyaka ine bagenzi babo batatu bakatirwa buri wese imyaka itatu bagenzi babo makumyabiri bakatirwa buri wese imyaka ibiri umwe akatirwa umwaka umwe undi akatirwa gufungwa amezi ane undi umwe agirwa umwere ku itariki ya 22 z'ukwa kabiri muri 60 i Kigali habereye urubanza ruregwamo François Rukeba perezida wa Runari aregwa icyaha cyo gutanga itegeko ryo gutera abaturage barimo mukwiye pole pole kigamwica harimo icyo kugaba igitero kuri Sekyugu kikamwica icyo kugaba igitero kuri Sagahutu no kuri Sekazinga n'abandi baziraga ko bari abayoboke ba Prosoma muri kwa kunganiranwa nahawe n'abantu hari uwambwiye ko yiboneye rwose icyanika uko mukwiye pole pole yafashwe yari mu misa ya gatatu icyanika ingabo z'umwami zikikiza kiliziya ari mu misa ya gatatu hanyuma rero ambwira n'ibindi bimwe twabiganiriyeho mu biganiro byacu bishize ikindi yongereyeho ntarinzi nuko bamujyanye kumubamba ku gasozi kari hakurya ya cyanika ariko kareba i Nyanza hanyuma bakaza gufata na murumuna we bakamwica nawe ibyo ni ibyo uwo muntu yongereyeho hanyuma arambwira ati ingabo zavuye muri Congo zakumiraga bose zaba ari ingabo z'umwami zaba ari abahutu atari ko iyo zitaza akabatutsi kari kashobotse byari byarangiye kuko abahutu bari barakaye kandi bazi uburyo barwana intambara yabo babona ingabo zavuye muri Congo zije bakituriza rwose bakaba abantu b'amahoro zamara kugenda abo bantu bakongera bakegura intwaro none harambwira ati ingabo zavuye muri Congo zaragakoze na logiste yaragakoze iyo batahaba niyo kumbwira ngo ntaza mu Rwanda rwari kugera ikindi kandi bari barize n'uburyo bwo gutwika ku buryo baheraga ku kintu kimeze nk'uziga noneho bakaza begereza hagati na hagati ubwo n'amayeri bari bamaze kwiga mu bintu bike akambwira ati izo ngabo za Congo zagize neza cyane ubwo rero abafite ibintu bazi rwose tujye dukomeza kungurana ibitekerezo twari tugeze kuri uru rubanza rw'i Kigali kuri 22 z'ukwa kabiri muri 60 ruregwamo Rukeba François watanze itegeko ryo kujya kwica pole pole Sekaziga Sagahutu Sekyugu bazira ko ngo bari muri Aprosoma Rukeba yari afite ububasha pe urakoze Padiri Fortunatus Rudakemwa ubutaha tuzakomereza ku manza za Rukeba kuko yarezwe inshuro irenga imwe.